Umusore yagiye gusura fiyanse we bari kurusha, ahageze asanga ntawe uriyo yajyanye n'ababyeyi be gutembera. Mu rugo hari hasigaye murumuna we nawe inkumi kandi yambaye utwenda turiza cyane. Umusore ati "Kuba uri hano wenyine abandi bagiye he?" Umukobwa yirya cyane yisekesha kandi atamiye urutoki. Ati "Bagiye gutembera kandi banasura nyogokuru." Umusore ati "Ko mbona wambaye ubusa?" Umukobwa ati "Nta kibazo, n'ubundi nanjye kandi ndakwikundira." Nuko umusore agwa mu kantu. Mu gihe akibaza byinshi umukobwa akomeza kwirya, agera aho akuramo ka gasengeri maze amuha karibu mu cyumba. Umuhungu akubise amaso icyo gituza kimwe imitemeri y'amabere, akubise amaso amatako n'imitako by'uwo mukobwa, aradagarwa maze asohoka mu nzu yiruka ajya ku modoka kuzana agakingirizo yari yahasize. Agisohoka ageze ku muryango yumva amashyi menshi n'amajwi avuga ngo "Felicitation." Ahindukiye abona ni ba sebukwe na ba nyirabukwe na fiyanse. Bati "Twakugerageza ngo turebe ko utazajya uca inyuma umukobwa wacu." Umuhungu ati "Shimwa Mana, kubera ko ntaguye mu cyaha nari ngiye gukora."